Mu kigo nderabuzima cya Gisenyi habereye ibara kuri uyu wa gatanu, aho bamwe mu barwayi bari baje kwivuza bavuga ko hari umusore witwa Ntayazi Polisi waje urembye aje kwivuza. Abaforomo bahakorera baramurangarana bigera igihe ashyiramo umwuka aryamye mu nyubako z'iki kigo nderabuzima. Ababibonye bemeza ko hari abaganga bamunyuragaho aho yari aryamye ntibamwiteho, ibyo basanga ari ubunyamaswa bakurikije uko uyu mugabo yari arembye. Dore ko ngo ihageze mu masaha ya saa 12 za mu gitondo azanywe n'umumotari ntiyitabwaho avamo umwuka saa yine, ni mu gihe yari yashize amasaha arenga atatu ntawe umwitaho. Nageze hano ahagana saa kumi, tuhageze twahasanze umuhungu uri mu kigero cy'imyaka 22 gutyo. Ni umumotari wamuzanye amushyira hariya hirya, yamushyize hano. Umuhungu aragenda aryama hariya mu rucaca. Abaganga bari basamye bari bagiye mu nama, ntabwo twe tubizi. Abahageze mbere bahita bari kumufasha, baragenda baramwegura bamushyira hariya aho bajya bakingirira. Ubona ameze nabi cyane cyane cyane, kuko n'abaganga batambukaga ubundi bari kumureba. Ubwo habonetse umumama wari uhetse umwana mutoya, aramwiyegamiza amusaba ko amugurira icyayi. Umuhungu avuga ko atagishoboye, kuko yari ari kuvuga ko ari kuribwa no mu muhogo. Umuhungu akomeza arigaragura, abaganga bose baratambuka, nta n'umuganga n'umwe wigeze umuhereza ubufasha. Na titireri aratambuka, umuganga umwe wandika amafishi arangije aramubwira ati hariya hariho umuntu umeze nabi. Titireri arangije aramureba, ntiyamwitaho, yigira kuri telefone aratambuka arakomeza. Gahuvuga abaganga bamunyuzeho, nabo ntazi, n'abaturage abo batambutse ntabwo babura gutambuka. Nahise mvuga ari ntago ndi bube turi bube nkabo, nahise mfata ibyangombwa bye namusatse, nsanga afite amafaranga 500 mu ibafe ye n'irangamuntu na nimero za bakuru be mo hano, nazifashe ndabahamagara ntanga ni yewe mudufashe, murumuna wawe yarwariye hano kwa muganga. Amakuru twakuye ku kigo nderabuzima cya Gisenyi ni uko abakozi bose b'iki kigo bari mu nama basize mu kazi abimenyereza umwuga w'ubuforomo batitaga ku barwayi. Ni inama yari iyobowe n'umuyobozi w'iki kigo nderabuzima witwa Mubahimana Joseline. Twifuje kumenya icyo ubuyobozi bw'ibitaro bya Gisenyi buvuga kuri iki kibazo cyo kurangarana uyu murwayi bikagera n'aho agwa mu nyubako z'iki kigo. Duhamagara umuyobozi Chief Superintendent of Police Dr. Oreste Tuganeyesu ntiyitabaga telefone. Gusa ibitaro bya Gisenyi byasubije umunyamakuru kuri Twitter ku bijyanye n'iki kibazo, bavuga ko uyu murwayi yapfuye bamaze kumwakira, iby'abarwayi bari baje kwivuza badakozwa, ahubwo bagaragaza ko habayeho uburangare. Abaturage bagana ikigo nderabuzima cya Gisenyi bamaze iminsi banenga serivisi zacyo bitewe n'uko batitabwaho, ibyo basanga ko bigomba guhinduka kuko bibabangamira mu buzima bwabo bwa buri munsi. Somoro Josiane, mu gitondo saa 12 twageze hano tugutwakira n'umuganga uhari mu nyubako. Ingaruka biri kukugeraho ni izihe? Ni uko abana barembye barwaye, kuko bashobora no kudupfiraho, abaganga n'abahanzi bagutabara. Byabafashe. Ikintu twasaba leta nituvuganire, nayo ndakeka amakuru arabageraho. Niba ari ikibazo cy'abaganga ntibadufashe bongera abaganga. Hano hari ababyeyi bazanye, hari umumama wazanye umwana ufite umuriro uri hejuru cyane, arabinginga ngo nibamufashe nibura babe bamuhaye n'utunini two kugabanya umuriro, abaganga nta bufasha bamuhaye. Hari uwazanye umwana uri kuruka bino bikomeye, uri kuruka nabo ubwabo babibona, nta bufasha bamuhaye. Hari umumama wageze hano ngiye, ibyo byose byabaye mpibereye. Umumama yari ari kuribwa n'umugongo, nawe yagaragurutse ari uwo ngo amaze kwitaba Imana. Barangije nta bufasha bigeze bamuha. Ahubwo hari umuganga twavuze ati aha ngaha hari serivisi zitanoze, arangije aravuga ngo mujye muravuga ibyo muzi, ngo mujye murareka gusabye. Turamubwira twe tuzavuga ibyo twabonye, twabyiboneye n'amaso. Turasaba umuntu wese ubishinzwe nibura adufashe serivisi z'hano kuri Centre de Sante ya Gisenyi, zimeze nabi cyane cyane, hasi cyane, wumve ngo cyane. Umurambo wa nyakwigendera wahisuza gufatwa n'abavandimwe be bajya kuwushyingura. Patrick Maisha, BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'Uburengerazuba bw'u Rwanda. Ni abaturage basaga 200 bari bibumbiye mu kimina bise Twiteze Imbere, aho bateranyaga amafaranga buri cy'umweru ku buryo ngo buri mpera z'umwaka bajyaga bagabana bakikenura, abandi bakishyura ubwisungane mu kwivuza, dore ko ngo bari bamaze imyaka isaga 7 bakora icyo kimina.
cyakora ngo muri iki cyumweru uwababikiraga amafaranga witwa Twizera Imani Nosa yabaciye muri humye maze atwara amafaranga yose asaga miliyoni 17 yari kuri konti aba baturage baramaze kugira hanyuma aratoroka kugeza amaginga yakaba yarabura wirengero none ngo aba baturage basigaye bimwiza imoso ubwo narinzabona ijana na 20 nkagura n'agasinde nkagahinga na mituwere nkayigura utundi nkaduhahira abana banje twakotezaga tukagabana neza nta kibazo dufite tukajya noheri na bonane ariko ubu ngubu ubu mbese nabwo tuzi ikintu turi bubeho bunakotezaga 10,000 bya buri ki bya buri cumweru ubwo mbese ubwo ningeje 5,520 nijana na 20 nakotezaga 2 bya buri cumweru nibwo nakotezagamo kagira ngo ko ndi umupfakazi binteze imbere none babishubije inyuma natangiraga amafaranga mituweri ku gihe none tubona baduca intege none si nk'ubu ngubu ko we nari nazashaka nkaba nashakira n'umwana nakomugurira ndacakamuguriye ngo wenda nende guteganya ko bazampa wenda nk'2,200 nkayatanga mu mituweri nta kindi rwose nje nayakoresha ubu aya mafaranga twayatangaga buri cumweru buri cumweru kugira ngo tubone aya mafaranga twabaga twavuye gukorera abandi kandi nk'uko mugenzi wanje abivuze itegeko kwari kugira ngo tubone mituweri nkubona mfite umuryango w'abana 5 natangiraga mituwe none ubu ngubu nzongera nyibone nkanye ndagije kwiga vuba navuze reka nje mugakopera kugiranirirwa imihanda ndebe ko nagura na kamashini rero nayo kotezaga 2 nangejeje 104 narirongeraho 12 nkagura imashini rero turadusubije inyuma tugiye kuba mayibubu aba baturage barasaba ubuyobozi gukora ibishoboka byose maze uyu waturukanye amafaranga yaba agashakishwa vuba na bwangu bitaba ibyo nk'imwe mu mitungo yikaba yagurishwa kugira ngo babone amafaranga yabo dore ko ngo uyu wababereye bihemu asanzwe afite imitungo mwadufasha mukamushakisha uwo mugabo akaboneka kandi atanabonetse mugagira imbaraga zanyu mukaja mu mutungo gara gufite rwose mukaturwanaho mukaturenganura inzego z'ubuyobozi dusaba kugira ngo zidufashe mbese zidufashe cyane kugira ngo turebe ko dushakira uwo muntu baturokanye amafaranga kugira ngo natwe tugire gute tubone ko twabona iminsi mikuru mbese tukabona amafaranga yo kwifashisha akwebwe icyo mwadukoreraho ubuvugizi nuko mwamushoboye kudushakishiriza mwamudushakishiriza ariko no hejuru yuko afite umutungo ntabwo bagurisha bakatwishura ngewe cyane cyane ndasaba ubuyobozi bushiremo imbaraga wenda turebe ukuntu twabona udufaranga twacu ubuzima bwacu bukomeze nk'ubu hari nk'abakecuru adashoboye abona udufaranga agiye kubagara natwe tukiri batoya natwe n'ikiyede kiratuvuna udufaranga twacu tubonetse byarushaho kuba byiza yakomeza kubura simo kimwe umugore we barasezeranye ivangamutungo afite amazu 2 n'igipangu abana be bakaja hamwe ahandi hamwe hakatwishyura dukore ubuvugizi ni ukuri uwo mugabo mumushakashake bamufate azaduha amafaranga yacu niba atanaboneka bagende bagurisha umutungo we ariko atwishyura amafaranga yacu ku muzimu kuri iki kibazo umuyobozi w'akarere ka Musanze bwanara muri Janvier yavuze ko iki kibazo bakimenye kandi ko ku bufatanye n'izindi nzego bagiye kugira icyo bakora mu gushakisha uwaturukanye amafaranga y'abaturage nibyo aya makuru twayamenyejo aho nyine umwe mu banyamuryango b'iryo tsinda wabafashaga kubitsa ayo mafaranga kuko batubwiye kuko bakoraga bakusanyaga ayo mafaranga hanyuma bakayabitsa kuri konti yiwe yo muri sako ya hariya mu murenge wa Musanze akaba ari igikorwa ngo bari bamaze imyaka igera kuri 7 babikora gutyo hanyuma biza no kubaka icyo kizere aho buri mwaka bafataga aya mafaranga bakarasa ku ntego y'ibyo bari bagamije somo byo bagambiraga kugeraho harimo nuko kwishyura mituweli ubwo rero biteguraga n'ubundi kurasa ku ntego muri ukwezi kwa 12 so nibwo rero ntabwo tuzi ubwo uko byamugendekeye umutima uko wamujemo kuko ubundi yabafashaga bikagenda neza nibwo ngo twamenye amakuru ko yagiye kuri konti akarutira ayo mafaranga agera kuri 17,000,000 hanyuma nyuma yaho akaburirwa irengero so twabimenye rero ejo twahise dufatanya duhamagara RIB urwego rw'igihugu rw'ubugenza cyangwa kugira ngo dufashe gukurikirana icyo kibazo tukaba twumva rero dutegereje ko ubwo iperereza rikomeza kugira ngo habe hashakwaho aherere kugira ngo
turebe ko yagaragara yaboneka kugira ngo umutungo ugaruzwe nawe abe yabazwa ibyo yakoze. Aba baturage kandi baranavuga ko uyu wababikiraga amafaranga bari baramwizeye nk'umukirisitu ukomeye kubera ko ngo yagaragaraga nk'umuntu usenga dore ko ngo yari afite n'inshingano aho yasengeraga akaba yaramaze imyaka isaga irindwi ababikira amafaranga nta kibazo none ngo kuri ubu byabaye byatumye batakaza icyizere ku buryo ngo nta muntu n'umwe bazongera kugirira icyizere. Aregana n'umudiyakoni arasenga n'umugore we n'umuhanuzi barahanuraga ibintu bigakomera icyizere twakimutakarije rwose byarangiye. Gaston Nirembere, BTN TV.